ejo yojya kwangara umazi uzaha amazi misisi mana niba uhamya ko nangara niba muhamya ko nangara ejo murangara nganje none mwebwe si ni mumara gupfa kanye kushakisha kazungu cyo kunza hambara umwina kende yafata katuga fata ariko ngafata kira yikobwa cawe nigitamira no kugatsima sha yaragize Gendu abakire ningibigoki gendu yafate byararindagi gendu kirindagize sha gifitinga gifitimirima gifitirizo byiza munaye kano karuri kanje kajane cyakire babayeho bumvaga abakene bose bazajya kubakorera ndibagenda kamugurishije muri busuri tumugurisha mu gikombe tumugurisha mu mubande aho saratsigatiye ahuko reka na hano kumbira se ngo twaragurishe ndawagurishe we nyine harako nabana ndacumbuze ndakise kusayumuka